kandi kumwe n'uno mugabo baturukanye mu rugo twaje tuje gucukura ajyamo hasi. Uyu mugabo yitwaga Mukeshimana Foste yarafite imyaka 33 yaratuye mu mudugudu wa Gahwazi mu kagari ka Kamatita mu murenge wa Gihundwe. Ahagana saa 3 za mu gitondo nibwo yagwiriwe n'itaka yari yarunze hafi y'uwo mwobo yacukuraga. Uwo bafatanyaga aka kazi ko gucukura uwo musarani yavuze ko bari bamaze kugera muri metero 17 z'ubujyakuzimu. Uyu avuga ko yatabaje abaturanyi bamukuyemo basanga yamaze gupfa. Ndi kumwe n'uno mugabo baturukanye mu rugo twaje tuje gucukura ajyamo hasi, mugenzi wanjye arimo arakurura ngiye kubona naje nje gutwara itaka bo agiyemo hasi tangiye gukora. Hashize nk'isaha umukingo witumanuka umusangamo hasi tumufuka twagerageje kumukuramo biranga twajya gatubona ingaruka zaje tubona rifite ikibazo tukabwira ba nyirishantiye kwitaka rifite ikibazo akatubwira ngo nta kibazo rifite twebwe tujyemo dukore. Ubwo nuko natwe twagiyemo turakora ingaruka nyine zahise ziza nuko byahise bigenda. Ntitwari tuzi yuko ryamanuka kuko byabaye ari impanuka ngo byabaye nyine baduhutsa gutyo mu mago yacu ako umuntu dusanga bamamaze kumukuramo yavuyemo akihumeka bukeya ariko ageze hejuru nyine basi ahita ko apfa. Byabaye nko mu masaha saa 3 n'iki gitaka cyamwiroshyeho kimumanukiraho cyakora abaye ubutabazi bamwe baraza nyine baracukura bamukuramo maze kumukuramo usanga yamaze kwitaba Imana. Umukingo wamanutse iki kintu cyamanutse gitaka kimwe kimuryamamo arimo hasi imyirondoro ye irazwi yari umugabo wubatse afite n'umudamu. Amakuru y'urupfu rw'uyu mugabo wari ufite umwana umwe n'umugore yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gihundwe Bwana Ingabire Juwaye wasobanuye iby'uru rupfu. Tugoraga na toilette yageze muri metero 17 atengirona itaka ryari hejuru bamukuramo yamaze gushyira mu mwuka ndetse n'umuryango urahari kugira ngo hakorwe raporo y'urwo rupfu. Bose banemeza ko nyine ari impanuka yaturutse kuri iryo taka ryamuguyeho muri metero 17 zuzuza umwuka nyine ahita apfa. Ntabwo twari twumva amahirwe make mu rupfu rutunguranye ruteguwe. Akaba rero nyuma y'uko dukora raporo umuryango uruhande ko yishwe na niyo toilette kandi ko biranagaragara ko yaguye muri toilette yacukuraga kugira ngo akurikireho umuhango wo kumushyingura. Akenshi abacukura imyobo mu bice bitandukanye by'igihugu nta bwirinzi baba bafite ku buryo iyo hagize ikimusanga mu mwobo birangira hasize ubuzima. Ubwo twari turi gutunganya iyi nkuru hari undi mugore witwa Nyirasabimana Alphonsine wo mu kagari ka Ntura mu murenge wa Giheke wari uri mu murima maze inkuba iramukubita ahita apfa. Uyu nawe akaba apfuye asize abana 5. Mu karere ka Rusizi nari Ntakirutimana Alfred TV1.